Rwanda mumeze mute mumeze mute nagarutse ni wa muhungu wanyu muhire psychologist kibisanzwe mu kiganiro cyacu psychology for better life ni ikiganiro tugenda tubagezaho ibintu bijye bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe tukaganira ubundi ibintu bikarushaho kugenda neza kwibutsa ko burya ufite ukeneye ubufasha ukeneye muganga ukeneye therapist ushobora kuduhamagara muri address tuba twashyizaho munsi ubundi tukaganira tukaguhuza n'abashobora kukuganiriza bitewe n'ikibazo waba ufite kubera ko hano dutambutse ibiganiro bijyanye n'imibanire kubera ko nubwo bufasha nabwo ushobora kubona ibiganiro bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe hanyuma ukeneye umutherapist rero ni ibintu byoroshye cyane kuba wamubona bitewe n'ikibazo runaka ufite unamutsi wa none rero mbaza ni iki kuri M250 TV mu kiganiro cyacu psychology for better life ni bya bintu bitanu tugenda tuganiraho nk'ibisanzwe ku ngingo runaka tuba twabateguriye benshi baribaza bati ubundi ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se indwara zo mu mutwe zitaniye he na za ndwara zindi tujya turwara malaria cyangwa se za ndwara zikomeye zidakira reka tugende turebe ihuriro cyangwa se itandukaniro ryo kurwara indwara zo mu mutwe n'indwara rusange dusanzwe tuzi ariko ziri chronic zidakira ubwo harazamo sida harazamo za kanseri harazamo abarwara igifu harazamo abarwara imuvuduko w'amaraso n'indwara nyinshi cyane rero uno munsi tugiye kurebera hamwe isano cyangwa se itandukaniro riri hagati y'izo ndwara zo mu mutwe ndetse izi ndwara zisanzwe reka ngaruke mu kanya turebere hamwe bya bintu bitanu biduhuza cyangwa se biduha ishusho ngari kuri ingingo tuba twabazaniye ikintu cya mbere dukwiye gusobanukirwa hano kuri iri sano riri hagati y'indwara zo mu mutwe ndetse n'izindi ndwara zisanzwe burya ku muntu ufite ziri ndwara zisanzwe zidakira ashobora kugira ibibazo byo mu mutwe bitewe n'uko bafite ziri ndwara ikindi kandi wamenya nuko umuntu ufite indwara zo mu mutwe bishobora gutuma agira indwara zisanzwe z'umubiri zidakira cyangwa se yewe zishobora kuba zinakira ibi nibyo ngiye kubasobanurira kubera ko nkoresheje nk'urugero hari igihe umuntu ashobora kuba afite nk'agahinda gakabije ubwoba ni indwara dukunda gukoresha cyane mu ngero kubera ko abantu benshi bakunze kuzigira agahinda gakabije ubwoba abantu benshi bakunze kwisanga bafite izi ndwara izi ndwara rero bitewe n'ibimenyetso byazo umuntu ashobora kugira ibindi bimenyetso by'umubiri cyangwa se ubundi burwayi bw'umubiri butari ubwo mu mutwe bitewe n'uko afite indwara y'agahinda gakabije kwiyitaho yarabiretse ko twarabibonye ko umuntu ufite agahinda gakabije atakaza ubushake bwo kwiyitaho atakaza ubushake bwo gukomeza kwita ku buzima bwe rero birashoboka ko umuntu ashobora kugira indwara zitandukanye z'umubiri bitewe n'uko afite indwara y'agahinda gakabije nk'urugero umuntu ashobora kugira indwara igifu ashobora kurwara ibibazo bitandukanye umugongo ashobora kurwara umutwe udakira bitewe n'ikibazo cyo mu mutwe runaka cyangwa se iyo ndwara y'agahinda gakabije ashobora kuba afite hanyuma rero umuntu ashobora no kugira ziriya ndwara zisanzwe chronic illness cyangwa se indwara zisanzwe z'umubiri umuntu akaba arwaye nka sida kwiyakira bikamunanira umuntu akaba arwaye kanseri umuntu akaba arwaye umugongo agahorana ishavu ry'uko nyine afite icyo kibazo urumva rero bishobora kumushyira mu gatebo kamwe n'abantu bahura n'ibibazo byo mu mutwe bitewe n'icyo kintu cyo kubura kwiyakira cyo kwiheza mu bandi bikaba byamukururira ibindi bibazo byo mu mutwe ikintu cya kabiri dukwiye kumenya kuri ino ngingo nuko ibi byombi byangiza umubiri byangiza ukumera neza k'umubiri no kuvuga ngo indwara zo mu mutwe zishobora guhindura uko umubiri wawe usanzwe ukora wari ufite abasirikare b'umubiri bagatangira kugabanyuka ukatangira kwibasirwa n'utundi turwara twa gripe utundi turwara dutandukanye dufata umubiri ni kimwe rero n'umuntu ufite ikibazo cyangwa se ufite za ndwara zidasanzwe z'umubiri zindi muvuduko w'amaraso mutima kanseri byo nabyo bishobora gutuma umuntu agira ikibazo cy'imikorere mibi y'umubiri we muri rusange bitewe n'iki bitewe n'uburyo izi ndwara zombi cyangwa yaba indwara zo mu mutwe cyangwa se izi ndwara zisanzwe zitinda gukira cyangwa se zitanakira uburyo zangiza umubiri cyangwa se imikorere y'umubiri
byose n'ahandi bituruka n'ukwiheza n'ukumva ko ubuzima bwakurangiriyeho ubundi ukatangira kutitaho ugatangira kumva ko byose nta nicyo bimaze. Ikintu cya gatatu cy'ingenzi dukwiye kumenya cyangwa se ukwiye kumenya kuri isano riri hagati y'indwara zo mu mutwe ndetse na za ndwara zidasanzwe cyangwa se zitinda gukira z'umubiri. Ikintu cya gatatu dukwiye kumenya ni uburyo bikomeyemo mu kuzivura yaba indwara zo mu mutwe, yaba indwara zidasanzwe zimwe zitinda gukira cyangwa se zitanakira z'umubiri usanzwe. Kuzivura biragoranye cyane bitewe n'uko umuntu uyirwaye akenshi agira ipfunwe, arangwa n'ipfunwe yo kuvuga ngo ndwaye sida, ubundi se ndwaye umutima, ndwaye umuvuduko ukabije w'amaraso, ubundi se maze iki, cyangwa se abantu barambona gute nibambona kwa muganga buri kwezi mfata imiti. Ugasanga rero ashobora guhitamo kutajya kwa muganga akagira ikintu bita ipfunwe cyangwa se stigma. Niko biba binameze rero ku ndwara zo mu mutwe. Benshi bumva ko kurwara indwara yo mu mutwe ari ibisazi twakoze ikiganiro cyangwa se ari ipfunwe cyangwa se biteye isoni umuntu agahitamo kutajya kwa muganga. Ugasanga rero kuvura bino bibazo byombi biragoranye cyane bitewe n'uko abantu babifata mu buryo butari bwo cyangwa se bishingiye kuri rya pfunwe. Ikintu cya kane dukwiye kuzirikana cyane kuri rino sano riri hagati y'indwara zo mu mutwe n'izi ndwara zitinda gukira cyangwa se zidakira chronic illness, nuko hari ibintu bitandukanye cyangwa se zihuje ibintu bitandukanye bishobora gutuma zitinda gukira cyangwa se zikaza umurego. Ikintu cya mbere zihuriyeho nuko uko indwara ikomeyemo bituma itinda gukira. Nimba urwaye umutima, uko kumva ngo umuntu arwaye umutima bitewe na za mpamvu zindi twavuze, kuvuga ngo ntago ndi bujye kwa muganga cyangwa se ntakundi reka mbyakire gutyo, ugasanga rero bitinze gukira. Ibimenyetso byazo kandi bigenda bituma zijya ku kigero kigorana, bigatuma indwara ishobora gutinda gukira cyangwa se igakaza umurego. Ikindi kintu ni za ndwara zishobora gutuma haza izindi ndwara, ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuba arwaye indwara yo mu mutwe runaka bigatuma haza indi ndwara, bijya guhuza ibimenyetso cyangwa se bifitanye isano mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ntago ndibuze kubijyamo cyane, ariko ibyo bintu nabyo bituma indwara zo mu mutwe ndetse na za ndwara zitinda gukira cyangwa se zitajya zikira zirushaho gukara cyane. Hari n'ibindi bigiye bitandukanye tutatindaho cyane, uburyo bwo gushaka ubufasha abantu benshi nyine ntibabijyamo cyane. Ariko reka njye ku kintu cya gatanu cy'ingenzi dukwiye kumenya hano, nuko uburyo bwo kuzivura nabwo bujya gusa burashingira ku kintu cyitwa guhuza ubufasha. Nuvuga ngo biba ngombwa abaganga mu kuvura indwara zigiye zitandukanye, abavura indwara zo mu mutwe, indwara z'umubiri, bisaba ko bahurira hamwe bagakoresha uburyo bugiye butandukanye kugira ngo bavure ibibazo byombi. Bya bibazo byo mu mutwe uzakenera abavurisha ibinini, abavurisha ibiganiro therapy, ukenera abavura indwara zisanzwe nyine, bisabe ko bahurira hamwe. Niko biba binameze rero kuri izi ndwara zitinda gukira cyangwa se zitanakira, biba ngombwa ko haza abana abaforomo, haza abadokteri, haza abavurisha abavura ibibazo byo mu mutwe, haza abavura abahuza abantu n'imiryango, ibintu bigiye bitandukanye byatuma umuntu ufite ikibazo amererwa neza. Ubwo buryo rero twakwita integrated care approach, nibwo bushobora kwifashisha kugira ngo abantu bafite ibi bibazo babe bamera neza, amere neza ari kwa muganga, nagera no muri societe, muri community, mu rugo iwe, akomeze gukurikiranwa cyangwa se agira ubuzima bwiza. Navuga byinshi ariko ikiganiro Psychology for Better Life murabizi, ntabwo dutinda, tuba tuganira ku tuntu dutanu tw'ingenzi ukwiye kumenya ku ngingo zigiye zitandukanye. Reka mabwire ngo ikiganiro cyacu Psychology for Better Life naho ubutaha kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi, ntiwagirwe no kudusangiza abandi. Nge nari Muhire Psychologist, ikiganiro cyacu nakagaruka. Ciao ciao.